Eh hanyuma tukubonya no muri competition Art Rwanda ubuhanzi ariko ngo mubashe gukomeza. Yes. Ndakeka ntago bara dutangariza neza ibyavuyemo. Eh ariko mu ba judge batanu batatu babambiye yes babiri bambirana. Amakuru dufite nuko umuntu wabonye yes eshatu wabonye no ebyiri ubwo birangiye. Byakiriye gute? Irababaje cyane. Ntago bishimishije. Kandi bakubise babo. Yes. Reka kuvuka byinshiho uwo munwa w'ubumbe nibyo ndamukunda reka mbikubwira ubyumve haranyemera sana ndamwemera fresh nanamweretse home azababera umukazana ntabwo bakubeshye njye mukunda bidasanzwe simwe by'abajama bimwe byo kuryana Frances mufata nka sister benze kuba girlfriend mfata nka fiance wanjye nzambika alliance ntabwo mbihakana the proud ntabwo mwayi birazwe ko ari chuste na baby na chapani haranyemera tureke dukomeze dupange no kwita kurye hariho tatu y'izina ryanjye ntacyo byahindura niyo wajya mvuga nabi babiri bavuze ko bidaciyemo neza ariko nyine buriya igihe yo kigeze nakekaga ko ari iki gihe ariko sinzi ko nabikubwira muri make ntabwo nishimye ukeka ko byapfiriye he ubundi abajaji bakubwiye no ni bande batubwira amazina yabo niba wari wabamenye wambwiye yes ni Danny Vumbi na Isheja Bitera Sandrine ambwira yes n'undi mugabo ntamenye izina rye ambwira yes abandi bagabo babiri ntabwo mbaza amazina n'abambwira ukeka ko rero impamvu bavuze nu ari iyihe kuri weho kuri njye ndakeka ko ari injyana yanjye ya hip hop barakurenganyije muri make ntabwo benshimishije kuko ni injyana yawe nyine ariko nyine kuri wewe urumva bakurenganyije bitewe n'ibyo wari ubahaye ndarenganye cyane keretse inkuririmbe ngira ngo n'indi ndirimbo nyuma y'iyo ukabasha kumva umwemerere kabisa urumva ngo urarenganye ndarenganye hanyuma urabigenza ute hano i Kayonza nibwo bwa mbere urakomereza ahandi kuko haracyari amahirwe aha niho yari intara yacu kuva Nyagatare ngera hano nabyo byari byangoye cyane bitewe na mamodoka na ibintu biba binatunguranye n'ubushobozi bari buke ndumva kugera ahandi byo bizangora niyo mpamvu ushobora kubamviriye mahanjye niwe muraperi mu Rwanda ukwensipira wumva urapo kumva nawe wa muraperi urapo nkumva kabisa arabiyonkorera cyane ni benshi ariko harimo muri abo harimo umwe umuntu nkunda nkumva ibintu aririmba bifite gahunda mu bita Riderman pifla ho hafi yu nawe hari mu bandi wakongeraho nawe yaza mu rutonde rw'abaraperi ariko nkunda Riderman yego wakoresha ikinga n'iki kugira ngo uve mu karere ka Nyagatare ugere na Kayonza byahenze kuko mbigusobanuriye imodoka zari zabuze biba ngombwa ko bitewe n'icyo nashakaga njye nari nzi nari nkunze habayemo no kugira ibyo nagwatirije kugira ngo mbone iyo transport n'ibihumbi bitatu magana atanu byari byakugoye ngo wagwatirije iki kugira ngo n'umuntu ukurikiye ikiganiro abone ko wababaye n'ubwo uvuyemo ariko utishimye ni ukuri pe nafashe sinzi ko nawe oya tubwire nta kibazo natanze inkweto zanjye nagwatirije inkweto mbona zirenze ayo mafaranga bampaye mwizeza ko njyewe n'inta yamuha uyu munsi cyangwa ejo nzayamuha byarenga icyo gihe akazitwara nuko byagenze ubu bivuze ko nibinarenga utayamusubije inkweto zahora zijyana izo zo ziragiye buzagiye tayari kuko niyo yajyaga kuzitwara nanatsinze ibyo nta kibazo ariko kabisa ncetse ntabyo bihagije niki kintu wabwira abo bajaji baguhaye no abo ngo bashinzwe akanama nyimuramaka babiri bakubwiye no niki wababwira cyo nababwira cyo nakababwiye ko
nzagerageza go kubikora uko wenda nabo batabyiyumvishijemo byazagenda mu marushanwa yo gutaha handi ariko pe ntago nizeye ko muri ayo marushanwa yandi nzaboneka maha niho nari nizeye gusa nyine nabo buriya bafite cya kitumye bavuga ko gutaha aribwo nazabikora ariko ntabwo ketse nka nyuma y'undi mwaka uyu mwaka aha niho ngarukiye pe na mfite ubushobozi bwo kuba nagera